Umubiri wawe urimo uragutenguha? Reka nkurangire Icyizere Life Set. Usiga ubura ubushake mu gihe cyo gutera akabariro? Usiga uhorana ipfunwe ryo kudashimisha uwo mwashakanye? Gana Icyizere Life Set. Usigaye uhumeka nabi, ugahumeka insigane? Amibe yarakuzonze? Umuvuduko w'amaraso, diyabete, inyama zo mu nda? Mubyeyi mukobwa, usigaye ubura amavangingo? Bwaba umusore, kwikinisha byarakubase? Usigaye urwaye indwara z'abageze mu zabukuru? Mubyeyi mukobwa, usigaye ubura ubushake mu gihe cyo gushimisha uwo mwashakanye? Gana Icyizere Life Center. Igishoro cya mbere ni igihugu, icya kabiri kikaba ubuzima. Ese ubuzima bwawe buhagaze neza? Buba butameze neza, wishidikanya, ibuka ko ubuzima buruta ubutunzi. Ugana Icyizere Life Center, 078544 cyangwa se 07844340. Icyizere Life Center. Mwaramutse neza, abanyakubahwa. Aramutse neza, musore. Ako kantu ka nyakubahwa wongeyeho ndi indyasi ni shyashyara. Shyashya, banyakubahwa nyine. Impamvu nkuhagaritse, nashaka kugusaba agaserivisi. Sindi nyakubahwa, musore, wigumya kunaka kuko ndi indyasi. Serivisi wansaba nayiguha, ariko utamaye ranka nafite. Bita bande se, banyakubahwa? Uko nitwa ko si ngombwa, ahubwo wigumya kunyita nyakubahwa, ndi indyasi, nanjye mfite uwo nita nyakubahwa. Hari ikibazo se nanjye umbereye nyakubahwa? Ikibazo kirimo kinakomeye cyane, nkakubera nyakubahwa nanjye mfite nyakubahwa nogereza n'inkweto. Numvaga nta kibazo kirimo, nyamara nanjye umbereye nyakubahwa. Kuri we nta kibazo kirimo, ariko kuri njye kirimo kandi kinakomeye cyane. Numvaga nta kibazo kirimo, nanjye mbaye ngize nyakubahwa. Nyita nyakubahwa kabiri nzaguhemba iki? Ahubwo mbaze icyo wampagarikiye nigendere. Nashaka kugusaba kundangira akazi. Mvuye mu ntara vuba, naje Kigali nje guhiga akazi. Uvuye iwanyu gutyo gusa, uzi Kigali nta n'ahantu wizeye akazi? Ntaho nari nkizeye, usibye ko ndi kugenda mpagarika buri muntu wese duhuye ngo ndebe niba ari uwambere icyambu cyo kumpindurira amateka. Wageze i Kigali ryari se, musore? Maze iminsi 5 i Kigali, uyu ni uwa gatandatu. Nyine si cyo nkubaza, urara he, urya iki? Nta mwene wanyu se ufite i Kigali? Barahari, ariko ntabwo nzi ahantu batuye muri Kigali. Nyine si cyo nkubaza, urya iki, urara he muri iyo minsi 5 umaze ino? Hano mu gafuka harimo utwenda n'ishuka. Iyo bwije ndeba akarigori nihengekamo maze nkiyorosa. Umunsi umuvu wagutembanye se ubwo uzabigenza ute, ko ubizi ko turi mu bihe by'imvura? Ya Mana yirindira abaye imvura nigwe, nanjye ndyama nazaho ndisanga mu gatondo. Ikibijyanye n'imirire se cyo bimeze bite? Nari narazanye agaseri k'imineke nagendaga nkaryaho, ariko kashize. Uza waje n'iki se, warateze? Nari ngiye gutega, mpita mbona imodoka yari ivuye gupakira kokasi rw'iwacu, mpita nyipanda. Nayipanduriye ku kiraro cya Nyabarongo. None se amafaranga wari ugiye gutegesha uracyayafite? Ndacyayafite. Nangahe? Ni 2000 bamaye nagurishije ibishyimbo nari narahumbye. None se musore, bakwita nde ubundi mbere na mbere? Banyita Gahanga, umwana w'intare iri ku rutare. Kumva unafite akazina keza cyane. Nyine nubwo mfite akazina keza, ubukene bumereye nabi muri Kigali, rwanaho ndangira akazi. Akazi se ushoboye akahe, wa mwana we w'intare? Akazi ako ariko kose nagakora, niyo kaba ari kariya numvisha uvuga ko indyasi. Ubu nawe urumva ushaka akazi ko kubyuka woza amasahane abakire baririyeho? Ako bundi bari kundangira, njye mbyuka noza amasahane, nige n'ibiryo bashigaje. None se Gahanga, mwana w'intare, akantu bita Kigali ngari waba warigeze ukumvaho? Ntako numvishe, ni ubwa mbere mwumvishe. Muri make nta nubwo Kigali iragusuhuza? Uwo muntu bita Kigali ntago aransuhuza. None se Gaha, njye ndungukira hehe ninkurangira akazi? Imana iraguha umugisha. Ibyo bintu by'umugisha byihorera, i Kigali ntibikorakora umwanda wa Satani. Umwanda wa Satani ni ibiki se noneho? Uri n'idage kumbi Gaha. Idage se noneho byo ni ibiki? Ndavuga ingoswi wa nyabyaro. Ngoswe nayo nayo nzi, niyo muntu ugiye kundangira akazi. Kumbe si unayo ka nyabyaro we, ndagufashe kanyagwe, izo tuke ndazinyererana. Uwo muntu uvuze nawe nzi. Nyine abantu ndi kukubwira si ubamenye, bafite aho bahuriye na bya 2000 wambwiye ufite. Ute se noneho ko ari ayanjye atari ayabo? Nyine ikintu bishatse kuvuga nuko i Kigali umugisha udakora, ahubwo ibyo bibiri wambwiye byangiye akamaro cyane. Gute se byakugirira akamaro? Wabima nkaguhuza n'abo bantu nakubwiraga bita ingoswe n'amadage bakaguha akazi. Waguha 1000 se nanjye nkasigarana ikindi, niba umugisha wumvishe bitavamo? 1000 ntibyavamo, n'umugisha ntibyavamo niba utama ibyo bibiri. Reka ngende, ureke kundira umwanya. Igenda se basi, reka twumvikane. Kumvikana nako, niba utama ibyo bibiri komeza umugere muri Kigali. Nta kibazo, ndayaguha. Aho yazana. Udafite n'ikintu. Kumbe ubika no mu gafuka? Niho nyabika kugira ngo nayo. Gute ukundana n'umuntu udafite n'ikintu? Ubundi se urateganya kumugira umugabo? Ubu se nujya uhuye n'ikibazo, ni nk'urugero ukarwara, ubwo se urumva yagufasha iki nkuriya? Ntajya imbere, tugende makwere. Gute ukundana n'umuntu udafite n'ikintu? Ubu se nujya uhuye n'ikibazo, ni nk'urugero ukarwara. Gusa urumva yagufasha iki nkuriya koko? Sha, nicyo kibi cyo gukundana rwose n'abana. Mana nyagasani we! Ubuse nkurazakumarira iki? Cyaza wenda hari igihe. Kuri kiriya gipangu. Ikihe gipangu? Kino ngiki kituri imbere. None se muri Kigali haba ahantu hari ibipangu by'imiyenzi nko mu ntara? Iyi ni Kigali ngari, ntabwo ari Kigali gusa we Gahanga. Ziko nanze ko ugiye kundangira akazi nk'ahantu baba mu itaje cyangwa muri kadasitere. None se Gahanga, ushaka akazi cyangwa ushaka aho ugakora? Nshaka akazi. Aho rero sigaho, menya ko waje guhiga akazi i Kigali, utaje kuba mu nzu nziza z'i Kigali. Nta kibazo, tugenda. Tujya hehe? Tugende nyine unyereke abari bumpe akazi. Ndabakwereka kandi nakweretse aho baba. Genda wicare kuri uwo muryango w'igipangu, barahagusanga. Kandi ntabwo nzi. Genda uhicare ntukomange, nubona batinze kuza kugufungurira uhite winjira. Nicare hariya hasi? Yego, genda uhicare, nanjye reka nirukanke njyaho nyakubahwa wanjye yarantumye. Yego, urakoze, tuzasubira. Reka nkubwe, tuzahura mu bundi buzima. Mana nyagasani we! Mwiriwe neza, tubafashe iki? Yoroje gusaba akazi k'ikiryasi. Ninde ukubwiye ko hano dushaka umukozi? Ni umusore duhuriye mu nzira w'indyasi andangira hano. Hari amafaranga wamuhaye? Yego, nayamuhaye. Aragutubure, hano mu rugo nta mukozi dukeneye. Kibiri cyanjye arakijyanye, Kigali si ikigoma. Munyarwanda, munyarwandakazi, ushaka gutegura ahazaza hawe neza, ushaka gutegurira umwana wawe ahazaza heza, kugera ku iterambere wifuza birasaba ubumenyi. Hope Vision Training Center baragufasha gutegura ahazaza hawe neza. Bigisha guteka, bigisha gutegura amafunguro n'ibinyobwa, bigisha kudoda, bakanigisha gutunganya imisatsi, guhugura abazakora ibizamini bya leta nk'abakandida bigenga, bigisha indimi mu gihe gito harimo nk'Igifaransa, Icyongereza, Igiswahili. 07844340 cyangwa se 0793093236. Turi mu mpera z'umwaka, reka nkurangire aho wasohokera wowe n'abawe. Ituze Garden Motel bagufitiye amacumbi meza cyane, ibiryo byiza bitekanye ubuhanga, ibinyobwa byiza by'ubwoko bwose. Ituze Garden Motel urabasanga Karumu na Nyamabuye. 79393236, 0782769533.